Soki Nzambe motindo ya pasi banyokoli yo, yaka pembeni, nazali se wa yo wa motema. Ikaze nanone kuri Imaru TV Show. Nyuma y'ikibazo twagize cy'uko ari content zibwe, ariko turagarutse, ntabwo ducika intege. Namwe mwakomeje kudushyigikira. Reka tugaruke uyu munsi. Uyu munsi tugarukanye iyindi content, ariko mu bundi buryo. Turabasonera indirimbo yitwa Nakei Nairobi ya Mbilia Bel, ariko mu ijwi ryiza ry'umwari w'umutegarugori wari mu marushanwa muri East African. Mukurikire. Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokoli yo, yaka pembeni, nazali se wa yo wa motema. Aratangiye ati: "Nayoki Nzambe motindo ya pasi banyokoliyo, yaka pembeni nazali se wayo ya motema." Ati: "Rwose ndabizi ko mu gihe cyose ntari mpari bafashwe nabi, ariko wigira ikibazo, njyewe nawe mu mutima wanjye uracyafite umwanya kandi ndi uwawe. Reka dukomeze." Tovandi bomwana, tomeseninga na yo dunia. Tobandi bomwana, kimoninga na miso amama. Akomeza ati: "Tovandi bomwana na meseni na ngana yo dunia, tobandi bomwana kimuniga na miso ya mama." Ati: "Rwose Dunia." Rwose ndashaka kubabwira ko iyi ndirimbo Mbilia Bel yaririmbagamo umuntu witwa Dunia. Ari ahandi muri uza kugira ngo ugasanga ari kuririmba uwitwa Elodie, ariko umukunzi we avuga aha ngaha ni witwa Dunia. Uti: "Rwose abantu bose barabizi ko kuva kera turi abana, tukiri abana twari inshuti, ariko rero ubucuti bwacu bwageze aho ngaho bubyara urukundo. Kandi ikindi byari byose mama cyangwa ababyeyi bacu barabizi. Reka dukomeze." Ezali mabe na yo, komi na pasi, naza te. Nakoya na Kenya, naya kozwa yo, tozonga na Kinshasa. Arakomeza ati: "Ezali mabe nayoka okomi na pasi, naza te, nakoya na Kenya nayo kozwa yo, tozonga na Kinshasa." Ati: "Rwose ndabizi ko mu gihe cyose ntari mpari, cyangwa se ngewe ndi muri Kongo, wowe uri Nairobi, ufashwe nabi, umeze nabi, kandi n'ikindi baranagufata nabi. Kubera iki? Uri wenyine, nta wundi muntu ukwitaho. Ariko wigira ikibazo, njyewe nzatega gutema ikirere nze magusange, asigaye ngufashe, ngwiteho, ariko dufite n'intego yo kugarukana iwacu muri Kongo. Reka dukomeze." Elodie, Mabasa, Lokumu ya famille, Poti wapi. Elodie, Lokumu, Kikamarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko. Toyebani bomwana, totamboli Kenya mobimba, ngai yo. Muri iyi ndirimbo arakomeza ati: "Ya Elodie Mapasa, lokumu ya famille, otie wapi? Ya Elodie Mapasa, lokumu ya famille, otie wapi? Kikamarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko. Toyebani bomwana, totamboli Kenya mobimba nganayo." Nshaka kubabwira ko muri iyi ndirimbo yaririmbyeho abantu babiri. Bwa mbere ni umushuti we cyangwa umukunzi witwa Dunia, uwa kabiri ni uwitwa Elodie. Uyu Elodie baravukanaga, mbese yari umuvandimwe bose rimwe, ariko abantu benshi bari bazi ko ari impanga kuko barasaga. Ntaramubwira ngo: "Ariko rwose uyu Elodie yitwaraga nabi." Aramubwira ngo: "Ariko rwose Elodie, rwose mbabarira, rwose mbabarira kwitwara nabi kwawe kungeza aha, kungeza ahantu habi cyane. Mbabarira rwose, icyubahiro cy'umuryango tukigarure." Ariko nanone kandi asubira kuri Dunia, uti: "Rwose." Bisanzwe bizwi ko ubushuti bwacu bwahereye kera cyane, kugeza ubu ngubu turacyari inshuti, tukaba tuzwi ahantu henshi. Alambe, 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 ayo. Ahangaha ageze niho abantu benshi bakunze kumenya kuki, kubera kutumva ibindi birimo. Uti yaririmbye ngo Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Tuyebani, ariko ni amagambo yoroshye, ni amagambo atatu arimo. Uti Nairobi, Mombasa, Kisumu, Tuyebani, Harambee, Harambee, Harambee Nyayo. Ati rwose abantu bose batuye Nairobi, Mombasa, Kisumu barabizi ko turi inshuti, natwe aho ngaho turazwi ko ubucuti bwacu bufite bukomeye. N'ikindi kandi, hari n'ahantu hitwa Harambee twajyanyeyo na Nyayo, hose barabizi ko ubucuti bwacu bukomeye, mbese turi inshuti magara arimo n'urukundo. Mwumva amagambo meza we. Icyo nshaka kubamenyesha ni uko iyi ndirimbo ifite amagambo makeya, ariko umuziki wayo uraryoshye. Amagambo arimo y'urukundo ni meza cyane, ariko harimo n'amagambo yo gukebura kuwa. Kubera iki? Hari ahantu yakebuye murumuna we witwa Elodie, ati rwose uko witwara ntabwo bikwiye rwose umuryango wacu, gerageza uhinduke. Bavandimwe, reka dukomeze tujye ahantu bita kuri Buje. Abanyarwanda benshi niko dusanzwe twita ngo Buje. Ahangaha nitugera kuri Buje, rwose utinyuke uri wawe cyangwa ahantu hose uri, aka kaziki ukabyina kararyoshye. Reka dukomeze. Oyoki yango e nake Nairobi mpona salisa duni, nake Nairobi nakozonga na duni, nake Nairobi mpona salisa duni, nake Nairobi nakozonga na duni, nake Nairobi mpona salisa duni, nake Nairobi nakozonga na duni. Hano kuri Buje, Mbilia Bel ararimbamo ati nake Nairobi mpona salisa duni, nake Nairobi nakozonga na duni. Ati ngiye Nairobi, ngiye gufasha umukunzi wanjye muhekeye, ariko nanone nzagaruka mugaruye mu gihugu cyacu kugira ngo dukomeze tube hamwe. Shuti bavandimwe, ahasigaye indirimbo ageze isigaye ni Buje, ahantu hari akazi karyoshye, ubishoboye wahaguruka ukakabyina, kararyoshye. Turabamenyesha ko muri description turashyiraho link ya original y'iyi ndirimbo, hasi muri description turayishyiraho. Ahasigaye namwe muri comment mushyiraho comment ko mwabyumvishe. Aho ubutaha, indirimbo mushaka ko tuzasobanura. Turabakunda, Imana ibahe umugisha. Nawe ubutaha, ciao ciao, bye. Oyoki.